aze ngo murebe atagutumyeho ariko mwazaretse nkaza ko nta masasu nikoreye mwazaretse nkaza amusura abagabo se ngana masasu nikoreye ati nago tukubwiye ko iyo yagutumyeho ari bwuza ati twebwe turi hano kubw'impamvu z'akazi twebwe turinda hano kuri ofisi ya perezida ya papa we ati ntago twebwe dushinzwe kuzana abantu atabatumije yego nubwo buryo rero namuhamagaye mbogo dore imvubu dore impara dore imbogo dore imvubu dore impara uzazurebe u Rwanda rw'abanyarwanda iracyari dede ariko iriya ndirimbo ni ukuri iraryoshye none se mu by'ukuri ubundi imbogo wayibona narayibonye njye Nyagatare yego ariko abantu baravuze ngo iyo bakubise ngo dore imbogo wenda kurwana nibyo njye nitwa Vava irani ndirimbo ko nibyo ibyo avuga none se Vava ubwo ngubwo nk'abantu bakona akabango dore bakahita bakwitirira iryo zina nyine waririmbye ryane bakabango dore imbogo wowe n'iki wababwira njye nitwa Vava irani ndirimbo ntabwo ariyo mazina yanjye bajye bareka kukwita kura kuko wowe amazina yawe uba wamenyekaniyeho abari indirimbo bamenyekaniyeho yego ariko bisanzwe nitwa Vava yego ntabwo abantu banini barya ibiryo byinshi nyamara ahubwo bashaka kurya duke buri kanya ariko fi ibi bintu navuze nibyo iyo ibiryo byabuze ruba wararya bikeya buri kanya ibiryo reka nibyo bitugize wa muhungu we utambeshye ugiye muri dushe umaramo iminota ingahe niba hari ikintu cya mbere kinjena dushe arayirimo koga ni ukuvuga ngo koga buriya biterwa iyo umuntu ngewe buriya nkunda yuko umuntu tubana cyangwa se umukozi wanjye cyangwa se inshuti yanjye yanegurira amazi muri dushe kuko yinegurira amazi muri dushe koga ningira vuba vuba bageze uwogera ahandi kuri ntuzi buriya yandafu umukanda ngo ngewe muri yandi ukanda ku rukuta ngewe muri geto yanjye ariya bakanda ku rukuta ntayo mfite ariko Vava arayafite ko nuranye na papa Vava arayafite na mama njya kogera iwacu kuko amazi ava hejuru arahari yego Vava ariya amazi yari kubanza yemera ega ari amazi ni sawa umva nigeze kujya muri ntuza muri hoteli Novation Smart TV. Yes, reka nongere mbasuze bantu mwese mudahwema kudukurikirana hano kuri Innovation Smart TV. Ngiye kubagezaho ikiganiro ngabandi Celepopo. Muri kubona Big Man Fils. Fils umeze utumusa? I am good. You are good. Yes, ku ruhande rwe ndi kuhabona umukobwa umeze neza. Wicyuki. Bakaba bamwita Vava. Vava umeze ute? Icyongere mu nkuba. Ariko mu nkuba bagakuba. Mwami w'abahungu. Umba tugitangira ikiganiro nashaka ko Fils abanza akazamura karirimbo noneho ndava bagahita kubitamo ewana ijwi rye kugira abantu bumve koko ba bantu bafite impano bombi ngo ndirimbe yego akaririmbo shaka ku mupataro utakuzamura ngo nakabazwa n'ipantaro utazamura Vava insinzi yego ngo muririmbire ariko ako kantu uzagakuremo akahise insinzi bana b'u Rwanda insinzi ngenda ireba insinzi mu bice byose insinzi Nyamasheke iwacu hejuru Nyamasheke hejuru ariko se Nyamasheke Fils nageze akantu k'amasiko ntutangira ikiganiro ko numva Vava aririmba Nyamasheke Fils rero numva araririmba Nyamasheke wewe turabana mwese murabizi kumbe niyo mpamvu aziko wajya wabona n'ingizi Nyamasheke hejuru noneho dusubire kuri Vava mbabarira uturirimbire dore imbogo yego arandi birashaje ne kera none se hari izindi wakoze nyuma yaho
turi kuzikora nyinshi ahubwo none se kuriye ko y'amatora ni waturirimbiraho cyangwa uracyayigeze ibanga kugira ngo uzabone uko uzayiririmba ngaho ishyiraho rero cyangwa ubanza uyiduhe twe bwa mbere hanze ni nyinshi yego iya mbere iravuga ngo banyarwanda banyarwandakazi hoye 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 yego intego nihaye niyo kubaka igihugu ntagikorera n'umukuri mu mihigo reka tugikorere tudasigana arambe FPR umuryango w'abanyarwanda FPR ibyiringiro by'abanyarwanda FPR igisubizo cy'abanyarwanda arambe FPR umuryango w'abanyarwanda nzatarama ntaramire FPR nizihirwe imbere ya FPR nishime shime FPR FPR ibyiringiro by'abanyarwanda FPR igisubizo cy'abanyarwanda arambe FPR umuryango w'abanyarwanda iyo bavuze ngo FPR hoye imfubyi zumva zinezerewe iyo bavuze ngo FPR hoye abapfakazi bumva basusurutse arambe FPR ibyiringiro by'abanyarwanda FPR igisubizo cy'abanyarwanda arambe FPR umuryango w'abanyarwanda umusaza hejuru hoye FPR hejuru ewara kabisa cyane hari abantu bari kwibaza ngo vava ngese ni we ngo si we ngo nagariwe ndagira ngo none tubashyiramo baba abafana muri ko ari uko bari kuvuga ndashaka none ushyiraho na kakantu ka kuryo n'umuntu waba atari kukureba kuri video akaba yumva ijwi yumve yandirimbo yuko koko ari vava twazanye dore imbogo dore imvubu dore impara dore imbogo dore imvubu dore impara uzazurebe u Rwanda rw'abanyarwanda ariko vava iyi ndirimbo ko ari iryoshye ariko ukayiha iminota mikeya ntabwo nayirangije neza nuko ingana iracyari dede ariko iriya ndirimbo ni ukuri iraryoshye none se mu by'ukuri ubundi imbogo wayo wayibona narayibonye njye Nyagatare yego ariko abantu baravuze ngo iyo bakubise ngo dore imbogo wenda kurwana nibyo njye nitwa Vava irani indirimbo ko nibyo ibyo avuga none se Vava ubwo ngubwo nk'abantu bakona akabango dore bakahita bakwitirira iryo zina nyine waririmbye ryane bakavuga ngo dore imbogo wowe n'iki wababwira njye nitwa Vava irani indirimbo ntabwo ariyo mazina yanjye bajye bareka kukwita kuri kuko wowe amazina yawe uba wamenyekaniyeho yego aba ari indirimbo uba wamenyekaniyeho yego ariko bisanzwe nitwa Vava yego mu by'ukuri amazina yawe ni Vava Vava uyu munsi wo naguhuje na Fisi Fisi uri kumubona ute ubu turi gutegura kujya Nyamasheke iwacu mu matora barambwiye ngo Fisi ngo ni icyana cyo mu bakire ngo rero ngo rubyibushye cyane nawe urabyemera arabyibushye nyine n'imbaraga z'ibiryo kiba cyari abantu banini bararya imbaraga z'amafaranga nyamara ntabwo abantu banini barya ibiryo byinshi nyamara ahubwo bashaka kurya duke buri kanya ariko fi ibi bintu avuze nibyo iyo ibiryo byabuze nuba warakaye bikeya buri kanya ibiryo reka nibyo bitugize wa muhungu we utambeshye ugiye muri dushe umaramo iminota ingahe niba hari ikintu cya mbere kinjena dushe arayirimo koga ni ukuvuga ngo koga buriya biterwa yego iyo umuntu ngewe buriya nkunda yuko umuntu tubana yego
cyangwa se umukozi wanjye cyangwa se inshuti yanjye yanegurira amazi muri dushe uko yinegurira amazi muri dushe koga ningira vuba vuba bageze uwogera ahandi kuri ntuzi kuri yayandi afu kanda ya yandi ukanda ku rukuta kamanuka muri geto yanjye ariya bakanda ku rukuta ntayo mfite ariko bavara yafite ko nuranye na papa bavara yafite na mama njya kogera iwacu kuko aramazi ava hejuru arahari yego bavara amazi yari kubanza yemera negara amazi ni sawa umva nigeze kujya muri munduza muri hotel umva shanaraye nkanda ibintu nagiye mbona haza amazi ashyushye handi haza amazi akonje naraye nkanda burinda buke yego ariko kuki ibintu by'ibisirimu bikunda kukunyuzo mbese wacu nyabashije ni hehe wabonye igipangu kigira amazi ashyushye nako ese ubujyaye ko inyamasheke habonaho abaturage benshi umva barahari no kuvoma epfo mu mibande ninde se ufite amazi mu nzu ashyushye nakonje abafite amazi mu nzu ari abashyushye ni bakeya ashobora gusanga ari nka babiri nukuzabwira muzehe wawe rero akajya akawubaka inzu noneho agashyiramo y'amazi yo n'ubundi papa wanjye ari kuwubaka inzu ariko nyamasheke noneho kabisa abantu bashaka kuyabona batarabona bakajya baza bakahatembera bati tujye kwa muzehe fisi turebeye amazi yo kunywa iwacu hari nyamasheke bari kuhubaka amahoteli hagiye kuba ahantu hakomeye kwa barufosi kwishara kwa matotwe he kumunimba hose kwikumbya kuko amatotwe tubone gusuhuza no kwa matotwe urahazi se kwa matotwe nukuri ariko vava genda kureba couple yawe na fisi yaba ari umuneza ubundi mwakwiteretanye tuzakora ubukwe nyine muzadutumire wowe na fisi aho fi iyo ngo zihita utereta vava gato vava ni mushiki wanjye niyo mpamvu utakora ikosa ryo kumutereta iyo umuntu ari umuvandimwe wawe munava ahantu hamwe yego aba ari mushiki wawe nyine vava wamwumvise fisi uzajya ugira akantu k'akabazo ahita ukora kure uramukunda cyane mugomba gukunda ikintu cya mbere ukundira fisi ni iki fisi ndamukunda cyane kuko mu bantu bagira urugomo ntabwo fisi abamo ntarwana fisi ni umuntu usabana n'abantu bose waba uri mukuru waba uri muto waba ukize waba ukennye abantu bose agira uko abana nabo bo fisi we nicyo ukundira vava njyewe ikintu nkundira vava ni umwana mwiza aritonda yego nubwo bamushotora rimwe na rimwe ariko buriya ubundi baca umugani mu kinyarwanda ngo ugusuriye ntumusurire akwita ikiburano yego ubundi igihe umuntu atagucumbikiye igihe umuntu atagucumbikiye yego atakurisha igihe umuntu atagutunze ngo akugaburire ntazakuzanaho ibintu bya Yesu azaza cyangwa ibintu by'ikimberembere uzamuhe nyina ubwo rero vava ndamukunda vava ni umwana mwiza nk'uko abivuze wenda nawe aritonda ntaribi ryiwe yanga umuntu umukora mu mutwe yanga umuntu umuvuga ubwira bintu ngo ubundi mujya kuvuga ngo yitwa dore imbogo umuvuze ko yitwa vava ukabishyira mu mutwe wajya kumuhamagara ukavuga ngo vava wabona umuntu vava yatutse nk'uko iyo muhamagara vava singuhamagara vava si bituma unyitaba neza se ubwo rero kandi ahora yisekera wayifitiye umutima hari umunyamakuru wambabaje nabonye ari gufata vava akavidewo ariko vava atabizi ari kumubwira ngo ariko vava ngo kuki utukana ina nuko nta nubwo yavugaga vava yavuga ngo dore imbogo ngo gira vuba ngo ngwino dukore ngo akambwira atariko rero wowe ni wowe utari kugira vuba vuba kandi ikindi urimo uranyita urangwa yari gutwika rero ngo babonye abanyamakuru bajya babonye abantu b'abanyamwuga bari ibintu by'inoza by'ubugore yego nabo babyumve rero bazanisubira ariko ihora ibatumira ikabibabwira da ariko vava ribu yari yagutumira yarantumiye ribu
wari wakoze iki? ndanabashimira cyane n'abana beza. Wari wakoze iki? Ribu rero buriya igivuga ngo ntago igifunga gusa ngugira n'abantu inama. Yego. Urabona nk'uku dukora ibiganiro byinshi, hari birebwa n'abayobozi, hari bigira bite. Rero iyo babonye nk'ibyo baragutumira akakubwira ati ibi biganiro abamuterana amagambo mujye mubihorera, umuntu ashobora kugutuka ntubisange mu rugo rwawe, ntubisange mu isahane, ati nk'umuntu ukora ibiganiro byinshi birebwa n'isi yose n'abayobozi, iyo hajemwo gutukana nta kinyabupfura kiba kigaragayemo. Yego. Nyine bambwira gutyo, ariko n'abanyamakuru bajya batumira bakabaganiriza bati ibiganiro by'ibitutsi ntabwo tubishaka. Ubwo mu by'ukuri ni nko kugukebura bagira ngo utazarengera. Abana beza burari twagiye kuri asubundi nyewe ndeka mubaza ikibazo. abana beza kukiribu noneho ngiye batega bambwira ngo kandi ngo bazagutumisa ngo bagufunge, ntariko bazafunga umuntu avuye mu rwaje gukora ibiganiro byo gutuka Vava. Ntibazibeshe mburi sahani y'imungure, nzajya afata imungure 3 ku munsi kuko nta muntu nihishe nakutegise n'amavuta mbibone. Noneho mageze zamubizi wa Shayiro wari guseka ngo ariko Vava ngo ndakubwira ko dutanga imfungure 3 ku munsi ngo ni rimwe kandi nabwo ni mugoroba. uravuga atanu sinashobora. oya kukiribu kukiribu idahana abantu bakoresha abantu banyweye inzoga. Gute se mu biganiro se yakamwana akunda gukoreshwa yanyweye inzoga ugasanga tutse nk'abantu cyangwa aranarwanye. noneho n'igihe wenda tuvuga n'urugero nk'umunyamakuru aba yanga umuntu runaka wo muri show akaguhuza na wewe, wenda akaba yakwa uwo munyamakuru akaba yanga yakwa yarangiza agahita afata yakamwana wenda akamufatira yanyweye inzoga cyangwa akamugurira inzoga akamukoresha ibiganiro byo gutuka nk'abo banyamakuru kuki batagakurikirana ngo kuva abanyamakuru aguye ngo uzantukire runaka nta mpamvu ntacyo mwapfuye, ntabwo ari byiza. Umunyamakuru aba ari kuri kamera akanakubaza sibyo nk'uwo bakurikirana. Oya abanyamakuru babaho kakubwira ati nshaka uzantukira runaka cyangwa akagira akagusaza akakunywesha inzoga akagusaza hanyuma akagutuka wa muntu. abo nabo rero bazabibazwa ku giti cyabo. Ku channel yacu ntabwo dukora nk'abo ngabo. Mwabibonye Vava barabona udafite fata imbere yawe. Ni ukuri wose n'umwana mwiza we ntari bigihiwe. Yego. Atuguriye n'umunyigi abana ahubwo turabamarije mujye muza hano muri kimenyigi kuri Innovation Smart TV. Baje bari kwimenyiki. Twagiye kuri Fisi mu by'ukuri n'utubeshye. Hari umunsi n'umwe bari bagushyira mu buroko. oya kuva navuka sindafungwa kabisa habe n'isegonda na rimwe habe no kubazwa n'indangamuntu. Ribi guhamagaye kangahe? na rimwe Ribu yari yampamagara gusa Ribu yabimbaza iki kandi ntacyo jewe umvanukana ntacyo Ribu yakubaza. dore cyane muri byabihe ntuza Sankara ari muri Nyungwe Nyamasheke hirwaga hagenda abantu na paseri, hari umupaseri waramwira icyazo wavuga ngo ntambara igiye kuba. Yego. Ngo kandi nta wundi muntu bashaka ngo usibye perezida wenyine. Shareka abasirikare batunyureho ati kuki uvuga ko intambara igiye kuba nta wundi muntu bashaka usibye perezida, bo nibandi bamushaka nabahe atare mwurire hara mu modoka. Ariko nge nje gusenga ati tugende twaragiye tugera Kigali n'ukuri kw'Imana ari amakaroni n'ibirayi nyariye kwa fande hariya hafi yo kwa perezida. Ariko mana kwa perezida nta hantu heza ibyo biryoha kubi. Nshaka wari amakaroni n'ibirayi bakaduha n'umugari n'inyama. Pasiteri baramubaza si ibintu warabihanuye warabyeretswe uziranywe na Sankara. Sha baraje barambaza ati pasiteri muzute ndabibabwira bahamagara iwacu abazigiye nagende n'igihe nagire gusenga bapereza makuru Fisi binaruvuga ngo nje bazanaga amapingu ngakomera niyo koye we nimbuze perezida ngo mubwire ko ntari haduya ni mana we asikari baravuga ngo muri za haduya ngo zishaka kutugavane bavuga perezida mubwire ko ntari haduya birirwaga baseka umva narakomeye ubwo bari bwiperereza ariko ukirira ibirayi n'ifiriti cha batugabura ibiryo byiza nibaza nimba perezida ajya ibiganiro umva mana yanjye ntabwo narizi ko makaroni n'ibirayi wagarutse Vava hari akandi kantu nigeze kubona kagushimishije uranakavuga mu itangazamakuru urimo uvuga ukuntu Ange Kagame yagupostinze ako kantu urakibuka
ese n'abantu babimbwiraga ntumbaze naho yampostinze ntaho nzi abantu bagiye babimbwira narayira kabimbwira wa manager wanjye wa mbere ngo yapostinze ngo ntajya hemwa kumva nduri imbogo nuko ubwo rero umusirikari wese mpuye nawe nkamubaza ariko nta nimero zanje Kagame ugira ngo anje Kagame wuhese anje Kagame wo kwa president mbona si nimero urazishaka nguzigirute yego nkamuhamagara nkamusuhuza se uramuzi bimeze biti ni nyine yajyaga posting indirimbo yanjye uwo musirikare arambwira mbere umwana mwiza nawe n'uw'inyamasheke arambwira ngo nimero ze nzazibajize ku bajepe bakora iwabo barindi iwabo mu Kiyovu muzehe yari akiba mu Kiyovu ubwo nza kubona Eric w'Ikabuga ampa nimero za mubyara y'umujepe ngukorerayo mubyara warampamagara arambwira ngo rero izi nimero nizo kuri presidence kuko ngo akorera muri presidence ngo ntago ari uzitaba ngo nizo kuri presidence ngo uzahamagare nyine nibaba babona ko mwagura muzahure cyane ari mfite idana ry'ibihumbi 4 kuri telefone yanjye kiraho bitanu ndabyishura njya mu rugo cyane agiye mu nguni kugira ngo nyine bataza kunsakuriza kankupa nyine njya ahantu mu nguni shandigwengeka neza arakazwe keza telefone nyine iri gucamo ndahamagara numva ntaro numva n'umuntu umugabo witabye ngo aro nimumeze mute ati tumeze neza ese ni nyiri telefone ni nari hehe ngo wese urashaka ndi gushaka mama nayo ngo mama nayo ni mama nayo nyine mama wa ndenge y'ingoma ngo wowe urinde se nawe ngo ndi vava ngo vava ngo andi ngo arimbye ngo dore imbogo ni none nkajya numva n'abagabo babiri umwe ari kuvuga ngo siko ngo twabonye ngo yapostinze n'indirimbo ye wana n'abagabo babiri nyine begeranye bari kuvuga arambaza ngo izi nimero se ngo wazikuye hehe ni n'abantu bazimaye nyine babajepe ambwa ati rero ati uwo mama nayo uvuga ati ntago ari we witabiye telefone iyi telefone tuyitaba twebwe nk'abantu bakorayo ati iyo bibaye ngombwa ari ikintu kigaragara turamubwira ndetse yagutumizaho ukaza ukamureba ariko ubu twebwe nta burenganzira tuba dufite bwo kuguhuza nawe cyangwa se bwo kukubwira ngo uzaze ngo umurebe atagutumyeho ariko mwazaretse nkaza ko nta masasu nikoreye mwazaretse nkaza namusuhuza ati ntabwo tukubwiye ko iyo yagutumyeho ari bwuza ati twebwe turi hano kubw'impamvu z'akazi twebwe turinda hano kuri ofisi ya perezida ya papa we ati ntabwo twebwe dushinzwe kuzana abantu atabatumije nubwo buryo rero namuhamagayemo birumvikana yuko byo bava abafite story nyinshi na Fisi akaba afite story nyinshi ewana twebwe uburyo tubakunda tuba tumva twabahorana umunsi ku munsi ariko mu by'ukuri amasana yo ntago aba twemereye ndabona ubu tugiye gusoza ariko ikiganiro cyo cyari kiryoshye ariko cyo ikiganiro ni nk'akagaruka tuzaduhora tubaha ikiganiro abafana bacu bena mbere bibuke gukora subscribe bakore share bakore comment kandi ukagukora na like Fisi nicyo wasorezaho nava soza none tukasoza nsoza ikintu nabwira abadukurikiranye nuko basura magaze sport class hanyuma bakagurayo imyenda ya siporo inkweto za siporo amagare ya siporo ibintu byose bya siporo birahari hanyuma urumva abantumye hanyuma ikindi nababwira nuko bajya kuri YouTube channel yanjye yitwa Fisi TV bagakora subscribe bagakora no kukazogera kugira ngo bazajye babona notification hanyuma ikindi nababwira nuko bajya kuri Instagram yanjye yitwa Fisi TV bakafollowinga TikTok yanjye nayo ni Fisi TV nabo bakafollowinga hanyuma nimero yanjye ni 0788991179 nshimira n'abadiaspora bajya baturemera Imana ibaho umugisha mwamfuramwe yego twagireye kwa ritambutse se nugiye kora shaka amazi gazo ubwe nanjye mbona agakobwa kananutse n'umukobwa unanutse ufite ibiro 40 ashobora gutambutsa yerekwa kuko ndacyari umujene ufite 50 arya babivuga ngo ndi igikira
kandi uri n'umusore ushima Imana. Ndi n'umusore ushima Imana usenga cyane 5 ku munsi. Ubuse wasenze? Ntabwo nasenze iyi saha ko ndaza gusara nyine twaracyari kare. Twagiye no kuri Vava rero. Nanjye rero gahunda ni yayindi mukore subscribe kuri Vava TV show kandi tuzaguma duhure tubatemo n'ubutaha. Yes, murakoze cyane rero. Yego murakoze nawe.